Umugabo w'umusambanyi Kabombo yagiye gusura mugenzi we asanga atariyo. Umugore aramuzimanira, baraganira, bigeze hagati Nyamugabo yivugisha asa n'ubaza ati kuvuga ni ugutaruka. Igihe nagendeye hano sinigeze ndabukwa umusego wanyu. Ushobora gusegura umugabo w'inshuti y'umugabo wawe bigashoboka. Umugore w'umupfu ati kuguha urwuya uri inshuti yacu ntibica ishati. Bagira batya berekeza iy'uburiri, bicara ku rwuririro. Nyamugore abanza gusomya Nyamugabo ku yihenero, ahasigaye batangira igikorwa kibajyanye. Bagiye kumva bumva imodoka ya nyir'urugo iratera ihoni ngo didi. Nyamugore abyumva nk'ejo, asaba Nyamugabo bari kumwe gusohoka agaca mu gikari. Wa musambanyi asohokana imyenda, arambika inda ku muyaga, tari agera ku muhanda ahari habereye irushanwa ryo kwiruka, yirukankana n'abandi. Uko yiruka ibibuno bikagenda bikoma amashyi ngo papa. Bageze imbere umwe mu biruka akebuka gato, aramubaza ariko sha iteka biruka wambaye ubusa? Amusubiza atajijwa ati kweri bituma ntokerwa, nkumva nisanzuye ku buryo bwose, kandi ubusanzwe imyenda irambangamira, gutsinda amarushanwa bikangora mwana. Yongera kumubaza atese buri gihe uba wambaye n'agakingirizo ko mbona ugenda kanagana.